Ubu wamamagariye kumbwira ibyo bintu? Ni gute umuntu w'umusore nkawe ufite amaboko, umukobwa amwishyurira inzu? Ibyo se birakureba? Ese mwagiye mureba ubundi bibareba? Njye niba banyishyurira inzu, ni njye bayishyura, si wowe. Uri proud y'uko uriya mukobwa Ikibazo ni ikihe? Yari inzu ki se shasha? 15,000 cyahise ngo amakuru yawe simba nyazi. Uyishyuye kangahe se? Ariko umuntu w'umugabo mu nzu y'ibihumbi cumi Uyishyuye na bitanu. kangahe? Ubu nawe ujya mu bagabo ngo mba mu nzu, mba mu nzu. Ubwo njya mu Mba muri bagore. Tuwarete ahubwo. Ubwo njya mu bagore. 15. 15, kandi ndishimye. Ese ubundi ubahe? Nishimanye n'umukobwa wifuza, iyo niyo junior ufite. Uriya mukobwa urakeka ko azagukomeza kugukunda? Yo gake se? Imyaka 3 tumaranye utekereza ko ari mike? Wari urihe? Ni wari uhari umwiruka inyuma buri munsi? Okay. Sha, niba ari n'amafaranga wanzaniye ngo uncukishe, ntabwo bikunda. Ngeraho inama ya nyuma ngiye kukugira, kandi iyi nama uzahora uyitekerezaho, urayifata cyangwa se uyireke, ni uburenganzira bwawe. Ni niyo mpamvu naguhamagaye. Fata umwanya wanjye uze ukandagire muri iyi nzu. Izi nzozi zawe, izi ni inzozi zawe. Kuba waba hano ni inzozi zawe. Njye ntabwo rega kuba uri umukire bindeba, ikindeba ni urukundo rwawe. Tunabyihorera ibyo ngibyo, nta nubwo hano uzahagera bikugoye. Urumva, ndagira ngo mubwire ngo aya ni amahirwe ukwiye gukoresha nk'umuntu w'umusore ugiye gutangira ubuzima. Sindi nyoko, sindi so, singeho guha umunani, ariko ngiye kubigufashamo kugira ngo basi uzananyibuke. Fata miliyoni 5 ndi kuguha, dore ngo ziriya ku meza. Nurangiza ugende iyo ngiyo, umukobwa umuboroke, ntuzongere no kumwitaba, utangire ubuzima. Waguramo Nanjye rero- moto, waguramo akazu ko mu cyaro, Nanjye waguramo nashaka iki. kubwira, nanjye ibyo bintu simbikeneye.